Reka hano ngirwe ikazo dawima gukurikirana ibiganiro tunyuze kuri Delio TV Show. Delio TV Show rero nkuko muyimenyereye ni umuyoboro kugezaho amakuru agiye atandukanye avugwa mu gihugu cy'u Rwanda, hanze y'u Rwanda ndetse n'ahandi hose ku isi. By'umwihariko tubarebera ibivugwa ku mbuga nkoranyambaga, ibivugwa mu bitangazamakuru muri rusange, ahanini twibanda ku byamamare ndetse n'amakuru abantu baba bagiye bakeneye kumenya isaha ku isaha. Niyo mpamvu rero hari inkuru twabagejejeho mu minsi yashize, uyu munsi tukaba tugiye kuyibakomereza. Ariko mbere y'uko dukomeza, reka nkubwiye ngo niba ari ku nshuro ya mbere ugeze kuri Delio TV Show, kanda subscribe, ukore like ndetse unakoreshe ya kugira ngo ujye ukomeza kubana natwe mu biganiro tunyuzaho buri munsi, cyangwa se ku biganiro tunyuzaho umunsi ku munsi, bityo nawe ujye ubasha kugerwaho n'amakuru. Kandi ikindi ujye ukanda share cyangwa de comment kugira ngo tujye tubasha kubibona ibitekerezo byanyu, tumenye aho tubagerera ndetse na buri wese ahari hose ku isi abashe kugerwaho n'ibyo tuba turimo tubagenera. Reka rero ntangire nkubwiye inkuru nkuko nari mbikubwiye. Ni inkuru ya Uwihoreye Jean Bosco, cyangwa se umenyereye ku mazina ya Ndimbati umwite Deo muri City Med. Yitwa amazina menshi kuko yanditse izina mu bijyanye na sinema hano mu gihugu cy'u Rwanda. Nyuma rero y'amakuru yaramaze iminsi mu bitangazamakuru y'uko umwe mu bakinnyi ba filime uyu nguyu uzwi nk'umunyarwenya Uwihoreye Jean Bosco yaba yarateye inda umukobwa utaruzuza imyaka y'ubukure, ufite imyaka 17. Ubu ngubu rero byamaze no gufata indi ntera aho ari mu maboko ya Rib, ikaba yarabitangaje rero ivuga ko imufite. Ibingibi byavuzwe na Dr. Murangira Thierry abibwira ibinyamakuru bitandukanye yuko Uwihoreye yafunzwe akurikiranyweho icyaha cyo gusambanya umwana. Uyu mukobwa rero yumvikanye mu gahinda kenshi avuga ko yatewe inda na Ndimbati amushukishije ko azamuha akazi mu gukina filime, dore ko yari umukozi wo mu rugo, bikarangira ahubwo amusindishije akamusambanya maze akamutera inda, iyo nda ikaza kuvamo abana babiri b'impanga. Uyu mukobwa rero avuga ko Ndimbati yanze gutanga indezo kugeza ubwo byabaye ngombwa ko atangiza cyangwa se kugeza ubwo atangaza ibyari byamubayeho, agatangiza intambara y'urugamba hagati yiwe na Ndimbati akaba yamugeza mu mategeko. Gusa Ndimbati we uko byagaragaraga atanga ubusobanuro itangazamakuru ibyo yatangarije itangazamakuru bitandukanye, yavuze ko aba bana bashobora kuba atarabe ahubwo akaba yarabafashaga nk'uko yafasha n'undi mwana, cyangwa se nk'uko umugiraneza uwo ari we wese yafasha umwana uwo ari we wese abonye. Rero ibi ngibi rero byaje ku gufata indi ntera aho mbere y'uko umukobwa ajya kujya mu itangazamakuru byaje kuvugwa yuko yabanje guterwa ubwoba n'abantu batandukanye. Abo bantu batandukanye rero hashyizwe mu majwi uwitwa Sabe rero ashyirwa mu majwi nyiri igitangazamakuru Isimbi TV, ari nacyo uwo mukobwa yagaragayeho. Humvikanamo yuko umukobwa abana yabibye, ariko amakuru ari kugenda acicikana hanze avuga yuko Sabe mu kumenya yuko umukobwa akeneye amafaranga yazamufasha indizo, yafashije umukobwa mu gutera ubwoba Ndimbati bamusaba miliyoni 5. Ibi ngibi rero Ndimbati yanze kubigira icyo abikoraho, nyuma rero kuko yamubwiraga ati nutabikora tuzagushyira mu itangazamakuru, cyangwa se nutabikora ikiganiro tuzagisohora tugaragaze uko bimeze. Andi makuru avuga ko Sabe n'ama message zageze hanze, umuntu yandika avuga ati Sabe yasabye miliyoni 5 ngo amubikire ibanga Ndimbati aranga, none Jama yahise amurangiza. Sabe yari kumutanga nk'umubyeyi ariko kubikora kuko Ndimbati yanze kumuha 5 miliyo si byiza. Uyu mwana rero yasabye Sabe kumufasha, urumva iyo umusomyi asabye kumufasha nawe akajya ajya gutera Ndimbati akamusaba miliyoni 5 cyangwa se andi mafaranga twakwita nka ruswa kugira ngo amubikire ibanga, ibyo nabyo ntabwo ari byo. Bivuga ngo rero Sabe ibingibi bikomeje kumuvugaho cyane, aho yigeze no gusaba miliyoni 50 zo gufasha umwana barangiza ngo we na ari ne Gahongayire n'amakuru agenda avugwa bakaryamo miliyoni 20 z'amafaranga y'u Rwanda. Bivuga ngo rero ubutumwa rwose nk'uko byagiye bigaragara hanze mu bitangazamakuru, ibindi abantu bari kugenda bavugaho ni itariki umwana yavukiye n'igihe
n'igihe ndimbati yaba n'igihe abana baba baravukiye n'igihe ndimbati yaba yarabonaniye n'umukobwa uri kubihuza bagasanga kuko abana bashobora kuba atari abandimbati ariko ibi byose iyo nkuko ndimbati yabyivugiye ati hari mfite ibimenyetso tuzakoresha ADN ni ibintu byinshi bishobora gukora bisigaye byoroshye mu Rwanda barabikora hakamenyekana icyaba cyabiteye rero bivuga ko abana kuko umugore atari abafite sabe yafashije uriya mugore kujya kuzana abana cyangwa se icyo ndimbati yise kubiba kugira ngo azafate amashusho neza cyangwa se kugira ngo amashusho azabashe gufatwa bigaragare ko ndimbati abana yababyaye koko kandi bahari bivuga ngo rero ni byinshi bikiri kugenda bivugwa nk'uko twe twababwiye mu nkuru yacu yabanje wasubira inyuma ukayireba cyangwa se na hano iriho uri buze kuyibona urebe byinshi twagiye tuvuga kuri iyi nkuru kuko ndimbati ashobora kuba arengana cyangwa se ashobora kuba ataringana gusa n'abantu bagiye batanga ibitekerezo byinshi kuri iki ngiki niba yabikoze ahanwe niba atarabikoze nabwo ahabwe ubutabera noneho bizagaragare cyangwa se bizagaragare yuko icyaha kigomba guhanwa uko byagakwiye. Reka rero niba ari ku nshuro ya mbere ugeze kuri Daniel TV show uko bimaze kumbyumva kanda subscribe kandi like ndetse unakoresha kugira ngo tujye dukomeza kubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Inkuru zose tuzajya tubasha kuzigukurikiranira gatanu kuri gatanu tuze hano tuzikugezeho. Dutegereje rero version ya Saben hakina aratangaza kuri ibi ngibi ni ibivugwa ni ibiri kugenda bivugwa kandi bivuga ngo hari igihe bivugwa bivamo ukuri hari n'igihe bitavamo ukuri gusa icyo tugomba kumenya ko nuko ibintu bimeze tugomba kumenya uko ibintu biri kugenda bivugwa hanze ahangaha cyangwa se amakuru ari kugenda ahati ndeka rero mubwire ngo komeza ugubwe neza aho waba uri hose nkwifuriza guhirwa no kugira imana mu bikorwa byawe bya buri munsi kandi subscribe like na share tujye dukomeza kubana umunsi ku wundi naho ubundi ibiganiro byacu nakagaruka astravista.